Cyagezemo, cyagezemo! Gol! Arimereke superstar tera kuva mu buryo bwihuse cyane hano, umupira bawutanga ku ruhande hariya, yitwa nde hariya? Rekura mu mupira mwiza cyane, rekuramo Muhamed Bane, kozaho vuba, umupira uhita ujya mu rushundura. Tayari Arimereke ifungura amazamu, Polisi FC 0, Almerek Sport Club 1, Mohamed Bane 1, hatari kabisa. Azamura umupira mwiza cyane, yitwa El Capitano Ahmed Abdulmonam Yusuf. Umupira mwiza cyane arahawe na Andrea Mana Pizzoli Richania na Niklas, ahindura umupira mwiza cyane imbere za Maria. Abadefanseri b'ikipe ya Polisi ntabwo bari tari namba. Umusore witwa Giresera Safima arabanza yitaza agapira, gasanga uyu mutara mu muhanga cyane witwa Mohamed Ben, atereka umutwe neza cyane, atereka mu izamu hariya, atereka mu gitego cya mbere cya ekipe ya Elmerah. Elmerah 1, ekipe yitwa Police FC, Police FC 0. Iyi ni ukugitanguranwa, cyabonetse. Ubu ngubu cyabonetse. Ushobora gusanga umubyizi w'umunsi ubonetse, gahunda zirangiye. Ayaya, icyari gikenewe cyabonetse. Atari cyane kabisa. Ubwo rero Almelek yamaze gufungura amazamu hano. Cyane. Iyo bita Almelek. Tajado wamukoze mu nsina z'amatwi. Polisi, ikipe ya Emelec isimbuza, ihita ikora impinduka mu buryo bwihuse cyane. Yitwa Elmeler usohotse mu kibuga ni Gire Sirazafimaro, akaba yinjiyemo umutaramu witwa umutaramu, akaba yambaye nimero 14, ni umusore witwa Mutazi Hashimu Mohamed, niwe winjiye mu kibuga hano. Ko gahunda zifashe, reka turebe rero Raji Ibrahim Hassanu. Twamaze kwinjira mu minota 10 ya nyuma, tayari 83 kigiyemo kuwa 80 rwose. Reka turebe. Mwana barishimye cyane hano. Bameze neza, ubwo bahita Samanika bafata umwanya amaboko wa kabiri. Aravuga ati: "Nyagasani ushimwe." Ahita bafata umwanya wa kabiri rwose n'amanota 44, match nirangira gutya. Attention, reka turebe, garura neza cyane hano, yitwa David Chemeze, arawutaka Rage, Rage n'umupira. Attention, reka turebe Rage, cenga abantu, Rage umugenda ari. Attention, Rage Byiringiro, garura inyuma. Attention, Musanga, sunika pasi kwa Gakwaya, Gakwaya ahita awutanga ku ruhande nawe. Reka turebe hano Karagamo, umupira bahita bawukuraho vava hano, Mohamed Bane, Mohamed Bane, Mohamed Bane, Mohamed sunika pase. Attention, cenga umuntu hariya, garuka inyuma, Obino Chisala. Attention, yitwa nde? Attention, yitwa Mohamed Abdelmonem Yusuf, umupira muremure hariya, John Radmemba shakisha Mohamed Bane, kozaho umutwe, umupira uhita ugera hariya muri defense y'ikipe ya Polisi. Pichu ahita awutanga vuba vuba hano, umupira kwa Musangari, Musanga sunika pasi hano kwa Byiringiro Rage, Rage awugarura inyuma hano kwa Musanga Ari, Musanga rekura hariya, umupira muremure, shakisha hariya Abazombwa Kirongozi, yawufashe hariya, awugarura neza hariya, awufungira mu birere, atanga imbere zamu hariya, barinjira, Edson Okora, ariko umupira yipasa muremure. Kina vuba vuba sasa, bazamuka, tanga pasi, bashakisha Mohamed Bane, barawusha, yasubiye inyuma, iyo bita Merek, ubu niwe iri gukinira sasa. Imbere hasigaye umuntu umwe witwa Mohamed Bane gusa. Reka turebe, Polisi baragatanga hariya, batari muri offside, batari muri offside hariya. Ani Elijah, ari nako rero mbona Christian Ishimwe ndetse na nde, Christian Ishimwe. Prince. Agiye gukuramo Yusi Chemeze. Ragese ubu yaburamo. Reka turebe, agiye gukuramo Rage, nibyo, yavuyemo Rage, hajyamo Christian, hanyuma hajyamo Nimero 15. David Chemeze nawe asohoka mu Na kibuga. David Chemeze. Hajyamo none se naraga ariko Ese kari Jado ko berekanye Chemeze, akaba hasohotse Jado? Abasifuzi muri ino minsi.